uziko ucuranze nkumva neza neza ngiye mu mavuta nari ntangiye kuririmba indirimbo yafashije Imana ishimwe. Turanezerewe cyane muri kano kanya nk'uko twababwiye ko si ubwa mbere tubivuga, hari abantu bafite impano bari ahantu. Tuguye rero ku mucuranzi tumugezeho ari ahantu arimo acuranga, mwumvishe indirimbo yari arimo acuranga, nanjye numvishe mfashijwe avuga ngo iby'Imana ikora. Imana ishimwe. Reka rero tumwegere hafi hanyuma tumubaze, uraho nshuti yanjye? Uraho neza. Dusanze hano uri mucuranga, hanyuma witwa nde? Nitwa Munezero Olivier, nyine nk'uko mubivuze musanze hano ndi kwihugura ndi gucuranga. Umaze igihe kingana iki ucuranga? Maze nk'amezi nk'atatu mbikora. Imana ishimwe. Hanyuma se ibingibi ukora ubikora hano gusa cyangwa ushobora no kubikora muri ubundi? Se uri umukristo, uri umucuranzi muri korari, bimeze bite? Njye ndi umukristo, ndi umuririmbyi, ndi umucuranzi. Ibintu byo gucuranga ni ibintu nkunda cyane, bivuze ngo nisumbuye aho ndi nkabimenya kurushaho byamfasha. Bivuga ngo uramutse ubonye wenda nk'ishuri cyangwa se ukabona undi mutera nk'ugufasha kugira ngo ube wakwihugura wige, ushobora wumva ni piano ukunda gusa cyangwa hari ibindi bicurangisha ukunda? Nkunda piano cyane cyane. Imana ishimwe. Bivuga ngo ubonye uburyo bwo kwihugura kuri piano, ariko iyi piano ni iyawe cyangwa ni iyi niyo ku rusengero? Iyi piano ni iyo ku rusengero, mba ndi gukoresha nihugura. Imana ishimwe. Reka rero bakunzi bacu, reka twongere twakire uyu mwene data Munezero, hanyuma yongere aducurangire niyacuranga indi njyana cyangwa se yasubiramo iyo yacurangaga. Ntabwo twe twihera amaso n'amatwi twumve none aha ngaha uko bimeze. Imana ishimwe. Ni ukuri turanezerewe, byari bagiterana ariko habuze gato, urabona ko
habuze gato byari bari giterane neza neza nakagaruka rero bivuga ngo undi munsi tuzongera dukomeze iki kiganiro cyacu kandi murabona ko munezero imana ibuhumugisha bandi shimwe ubuga neza kandi imana ikomeze guhagarareho namwe bakunzi bacu mwamubonye yego ikindi gihe niba ngo bakumuri ni mudutuma tuzongera tumubagezeho kandi nawe arahari nizere ko niba gukenera bazakubona hanyuma ufuka kuba imana ishobora kukuzamura ukajya ukubita umuziki neza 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 pe imana iguhumugisha nakagaruka nimuvuge neza.